Ndabaramutsa mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu kandi ndabaha ikaze kuri CBN TV umurongo mukurikiraniraho ibiganiro tubagezaho kandi mukurikiraho n'ibindi biganiro bitandukanye mutegurirwa n'abanyamakuru n'abahanga mu bumenyi mu byiciro buri muntu wese agiye asobanukiwe n'ibyo buri wese akunda. Jyewe rero nk'uko mubimenyereye ndi Pastor De Gracias Nitegeka ndi umushumba mu itoro Presbyterian mu Rwanda. Tukaba turimo tuganira ku ntego z'itorero by'umwihariko mu gice cy'ikiganiro twise guhindura abantu abigishwa nyakuri ba Yesu Kristo. Mu kiganiro cy'uyu munsi turavuga ku mwigishwa mu muco w'Abanyafurika. Umwigishwa mu muco w'Abanyafurika nk'uko twabibasezeranije ko tuzatangirira hafi yacu tukagerana kure nyuma tukinjira muri Bibiliya nyirizina. Uyu munsi tujye kuvuga umwigishwa umuco w'Abanyafurika babivugaho iki? Umuco w'Abanyarwanda umwigishwa agaragara gute? Kuva umwigishwa yatangira kuvugwa abantu batangira kwigisha abandi mu binyejana bya kera cyane nk'uko twabibonye ko mu bihugu by'Uburayi by'Uburengerazuba bw'isi abantu bagiye batangiza uburyo bwo kwigisha no muri Afurika no mu gihugu cyacu nko mu Rwanda ntago basigaye uko abantu bagiye batera imbere mu mitekerereze kwigisha guhugura abandi ni ibintu byo byagiye bigendana nuko umuntu yagiye atera imbere mu bitekerezo. Kuvuga rero umwigishwa muri Afurika no mu Rwanda muri rusange biradusaba kujya mu bice bitandukanye by'umugabane wacu kugira ngo turebe niba hari bishobora kuzajya gusa n'ibyo bibiri yivuga n'ibikorwa mu buzima bw'abakristo mu mico yacu mu itorero niba hari isano bifitanye. Urugero twavuga cyane cyane wenda duhereye ku rwego rwagutse mu bihugu bya Afurika birahaba abantu bagenda bagira uwo muco gakondo wo kugira abandi abigishwa babo ariko noneho mu Rwanda by'umwihariko uwo muco nawo waruhari abantu baratozwaga abana baratozwaga abakuru bagatozwa twavuga mu buryo bubiri mu buryo bw'imiyoborere abantu batorezwaga mu itorero itorero ry'igihugu itorero ryabaga rishingiye ku byiciro by'imibereho y'abaturage kuva ku rwego rwo hasi mu muryango mu rugo kugera ibwami. N'uyu munsi hari imbaraga zigenda zishyirwaho kugira ngo abantu bongere batozwe mu itorero. Abatozwa mu itorero baba ari abigishwa aba batoza baba ari abigisha. Ibyo byari mu rwego rw'imiyoborere. Nanone mu bijyanye n'imyemerere n'imyizerere mu muco gakondo w'Abanyarwanda bagiraga uburyo basenga bagiraga uburyo bambaza abakurambere ariko bagiraga n'uburyo basenga Imana. Uburyo bambazagamo abakurambere rero naho hazagamo uburyo bwo gutoza abakurikiraga izo nyigisho zo kwambaza abakurambere baratozwaga babaga bafite umuntu uyobora niba ari abagiye mu muhango wo kubandwa babaga bafite imandwa nkuru. Iyo mandwa nkuru twayigereranya n'umwigisha abandi nabo babaga baje bakamwicara iruhande bakigishwa bagakurikira izo nyigisho kandi zagiraga ibyiciro abantu bagomba gukurikira bakagira n'ibigero bazajya kubati wowe uri ku cyiciro cya mbere wowe uri ku cyiciro cya kabiri. Ibyo byarakorwaga. Icya mbere dukwiye rero kumenya nk'abakristo tubisanisha n'ibihe byatambutse mbere yacu nuko abantu ba kera bagiraga uburyo bwo gusenga. Uburyo bwo gusenga nabwo bwinjiraga mu rukurikirane rw'inyigisho abantu bagenda bahabwa kandi nabo batambaga ibitambo mu buryo bwabo bwa gakondo bitari ngombwa ko tubyinjiramo uyu munsi ariko tuzagira igihe cyo kubyinjiramo mu zindi nyigisho. Ibyo batambaga mu buryo babikoraga ibyo byose rero Kristo akaba yaraje kubisimbura ntabwo turi bubyinjiremo ariko turareba igice kireba umwigishwa n'igice kireba umwigisha. Ikindi ni uko abantu
muri icyo gihe bigishagamo bigishwagamo ibya gakondo izo nyigisho barazikurikiraga ariko hazagamo n'ibintu bitanoze rimwe na rimwe harabahunga bagiraga mihungabana harabashobora guhohoterwa birashoboka hari nabo ibyakorwaga inyigisho bahabwaga uburyo babihabwagamo bashobora kugira ihungabana ariko ntabyo ntago turi byinjiremo cyane icyo turi burebe turareba se umwigishwa w'icyo gihe yabaga yitwaye ate byadufasha iki gutekereza ku mwigishwa w'uyu munsi mu itorero n'uwakurikiye Yesu Kristo ikindi twareba nuko abantu babaga barimo batozwa iyobokamana ya kera ntibyabuzaga ko utoza atekereza no kuzamusimbura uzamusimbura nawe yaramutekerezaga agatoza abandi nibyo bakagendana ariko bakagira n'uwo batoza by'umwihariko uzasimbura wayoboraga imihango icyo gihe ya gakondo tutari bwinjire uyu munsi mu mazina mu biterere ijana ku ijana kuko atari cyo tugendereye cyo tugendereye cyane ni ukumva no gusobanukirwa ko umuco wo kwigishwa uko umwigishwa atari uwa kera gusa ku rwego rwo hirya kure cyane mu bazungu ahubwo natwe mu Rwanda no mu Nyafurika uwo muco wa ruhare turaganira kuri ingingo rero mu rwego rwo guha agaciro umuco wacu ariko no kumva ko ibyo twigisha uyu munsi bifite imizi ishobora kudufasha kumva neza ubutumwa bwiza bikatuyobora tugahinduka abigishwa babirimo babikora neza bakurikiye umwigisha wabo dushingiye ku ndangagaciro za kera nubwo rimwe na mwenda byakorwaga mu murongo utanoze uyu munsi kitango no wagipagane no wagakondo ariko byagiraga ababibagamo nabo hari ndangagaciro zikomeye bagiraga uyu munsi umuntu azitekerejeho zamugira umumaro n'ubutumwa bwa Gikristo ikindi twavuga wenda nubwo turimo kwinjira muri zo ndangagaciro ibyagiraga umumaro abasengaga icyo gihe n'abagabo muri iyo mimerere ya gakondo uyu munsi twe tutakwigana nuko mu byo bakoraga hari igihe bimwe byagezaga n'abantu ku byaha bitandukanye imigenzereze itanoze uyu munsi ijambo ry'Imana ritubwira ritubuza ibyo nabyo ntabwo twakwirwa tubitindaho ariko nanone mu buryo mu bihugu bitandukanye ari mu Rwanda ushobora gusanga no mu duce twose tw'u Rwanda abantu batarabikoraga kimwe mu buryo bwose ushobora gusanga mu majyaruguru uko babikoraga uko bajyaga muri izo nyigisho zabo z'imyemerere ya gakondo uko bafashaga abigishwa babo atari ko mu majyepfo byakorwaga cyangwa mu bice byo hagati y'igihugu habagaho rero umuhango wo gutoza bagatangira ku bakiri bato bakabatoza ubwo buryo bwo gusenga bakabatoza uburyo bwo kuramya bakabatoza imvugo bakoresha bakabatoza indangagaciro bagomba gukurikiza kugira ngo babe koko ari abantu bari mu murongo w'iyobokamana ry'icyo gihe icyabaga kigamijwe cyane rero gikomeye habaga ari ugukomera ku gihango kwerekana ubutwari kwiyubaha kugira ubumwe n'urukundo nibyo bintu bacagaho umurongo ku buryo bukomeye kubaha no ibyo wasezeranye guha agaciro no gukunda aho mwafatanyije iryo sezerano aho muri kumwe muri iyo myizerere byabaga ari ibintu bishyizweho imbaraga cyane ikindi cyashyirwagaho imbaraga ni ukubahiriza uwo murongo kubahiriza uwo murongo bakoresha mu gihe barimo gusenga no kubahiriza ibyo bihe byabo byo kwambaza uko babigeraga mu buryo bwa gakondo barabiteguraga kwemera ko icyo gihe mugiye kukinjiramo kikaba ari igihe kejejwe kwemera ko ubayoboye ubatoza umwigisha wabo ari umuntu ufite imbaraga zidasanzwe kandi wejejwe nawe ariko nabo bafataga igihe cyo kwiyeza mu gihe cyo kwinjira muri uwo mwanya wo gutozwa babaga ari abigishwa batojwe indangagaciro izigaragara inyuma ariko n'izi imbere mu bijyanye n'imyizerere icyo cyari ikintu gikomeye uyu munsi natwe twatekerezaho muri iyo mihango rero cyangwa muri uwo muhango
aho umwigishwa yagombaga kwitunganya. Abigishwa bafataga amazi bakoga bakitunganya, hari abashobora kumara nk'iminsi nk'itatu bari mu bisukura mbere y'uko bazajya guhura n'uzayobora imihango ya gakondo yo kuramya no guhimbaza, kwambaza abakurambere no kuragiza ibintu byabo byose Imana Rurema isumba ibindi byose. Iyo babihaga agaciro, bagiraga umuhango kandi wo gutera intambwe, wamara kwigishwa wagera ku rwego rwiza ugahindura izina bakagwira indi zina rya kabiri. Uyu munsi bijya gusa nk'ibyo nako dufite ibyo mu Bukristo. Uyu munsi twigisha abakristo, tukabigisha gatigisimu, tukabigisha ijambo ry'Imana, barangiza igihe cyagenwe bakabatizwa, akenshi bagahabwa n'izina rishya. Mu mihango ya kera rero natwe y'Abanyarwanda n'Abanyafurika benshi mu bihugu bitandukanye, ibyo byabagaho. Umwigishwa akigishwa agakurikiranwa, bakamwereka uburyo yitwara, bakamwereka uburyo agomba kwiyeza, hanyuma yagera ku rugero rushyitse bamaze kubona ko ubumenyi buhagije agahabwa izina rishya. Twagiranye uyu munsi nuko umukristo abatizwa akinjira mu muryango w'abana b'Imana. Bijya bibaho ko baguha n'irindi zina, birashoboka. Iryo zina rishya rero niryo umwigishwa yahitaga atangira kwitwa, kuko yabaga yahindutse agahinduka mushya. Ntiyagombaga kwita ku mateka yahahise ho mu buzima bwe. Ibyo Abanyarwanda, Abanyafurika barabiba bari babifite. Ubutumwa bwiza, ubukristo bwinjira muri Afurika, bwinjira mu Rwanda, rwasanzwe basanze iyo mitekerereze, iyo myemerere abantu bayifite. Ntabwo dushobora kumenya neza imyaka abantu bashobora baratanye n'iyo myizerere mu Rwanda no muri Afurika, ariko ikigaragara nuko ubukristo bwinjiye mu Rwanda no muri Afurika, iyo mitekerereze, iyo myemerere, iyo migirire yo guhindura abantu abigishwa bagakurikira iyo yobokamana rya gakondo bari bayifite. Umuntu rero wabaga yinjiyemo akigishwa agatozwa, atari mu mutwe gusa ahubwo no mu myizerere no mu mibereho ya buri munsi, akaba ahindutse koko, bakamugenzura bakabona ko yubahirije wa murongo, yageraga ku rwego bavuga ngo ahindutse umuntu wuzuye kandi wemewe muri abo bantu babo mu bwoko bwabo, uko yinjiye mu iyobokamana yabo kandi akabasha kugenda muri umurongo bamuha. Yinjizwaga mu bigishwa bo mu gihe kimwe nawe. Abantu binjiraga mu byiciro bagatozwa, cyane cyane babaga ari abakiri bato, abana n'urubyiruko, bakagirana ubuvandimwe bukomeye. Abantu babaga barahuriye muri iyobokamana ya gakondo ya Kinyarwanda no mu bihugu bya Afurika muri rusange, icyabarangaga gikomeye nuko babaga bubatse ubumwe no kubana mu ibanga no gukundana, ndetse bakarenga n'urwego umuntu akunda umuvandimwe w'amaraso. Iyo ni ntagaciro ikomeye ishingiye ku byo tubona bagaragaza, ariko ishingiye no mu buzima byinjiye mu mitekerereze y'umuntu no mu biranga no mu marangamutima ye no mu by'umwuka mu mibereho ye, bimwe mu ndimi z'abanga bita spirituality cyangwa spirituelle. Uyu muntu koko yabaga ari ku rwego rw'umuntu uhindutswe. Ubwo buryo rero bwo kwigisha bwabaga ari ukubaka ibiranga umuntu, kumuhindura mushya akagenda mu murongo w'abayoboka iyobokamana ya gakondo yo kwambaza abakurambere no kuragiza byose Imana Rurema. Ariko nanone hari izindi nyigisho zabaga zishingiye ku buryo bwo kubaho imibereho abantu babaho. Bati bigishwaga uburyo abantu bitwara mu buzima bwa buri munsi, umuntu aba umugabo gute, umuntu w'umugabo usobanutse wabasha kubaka neza urugo rwe, umuntu aba umugore mwiza gute wabasha kuba umugore wizihiye urugo rwe, wizihiye umuryango, umuntu abasha kuba umwana mwiza gute, umwana unejeje ababyeyi, umuntu abasha kuba umuntu mwiza gute, umuntu udafitanye amakimbirane n'abandi ku musozi wabo, ku murenge wabo. Ibyo byose byarigishwaga, babaga bagambiriye guhindura umuntu uri muri iyobokamana ya gakondo kuba umunyarwanda mwiza, kuba umuntu mwiza wishimirwa na rubanda, wishimirwa n'abayoboye igihugu, wishimirwa n'umwami, rubanda rwishimiwe n'umwami, rubanda rwishimiwe n'abatware,
nanone kandi rukaba umuntu ufite akamaro mu muryango. Niba ari umuhigi n'urugero byabaga aricyo ari imirimo y'icyo gihe ya gakondo, abakiri bato bigishwaga amategeko, imyitwarire bagomba kugira mu gihe bari gushaka umuhigo, barimo guhiga inyamaswa, cyangwa se bigishwaga kumenya ibiti, ibyatsi byo mu ishyamba bivura igihe bakomeretse, bigishwaga ukuntu umuntu yitwara kugira ngo niba agize ikibazo avunitse abashe kwiyunga akoresheje izo mbaraga bakura muri iyo myizerere ya gakondo. Icyo byose byabaga bimusaba kugira uko yitwara, kuko yabaga igihe yabaga afite imiziro izo mbaraga ntiyabashaka kuzibona. Uwo mwigishwa rero yarategurwaga mu bice bigize umuntu byose. Yabaga ari inyigisho igamije guha umuntu imbaraga nshya mu muryango mugari, cyangwa se inyigisho nanone ikamuha inshingano mu bandi, ubasha kuyobora abandi neza gute. Inyigisho zo mu Rwanda rwo hambere, muri iyo myizerere yo hambere, inyigisho zo mu bihugu bya Afurika muri icyo gihe, usanga hari ibintu bimwe na bimwe bakoreshaga, indangagaciro zari zirimo zishobora natwe kutubera urugero mu mibereho ya Gikristo y'umwigishwa uyu munsi. Ariko harimo n'izindi yitaga indangagaciro zabo icyo gihe, uyu munsi uzishyira mu butumwa bwiza ugasanga ari ibintu bidahesheje Imana icyubahiro. Birashoboka Bibiliya ni nk'akayunguruzo, Bibiliya ni nk'igipimo, ibyo dupimye tukabona ko bitajyanye n'ijambo ry'Imana uyu munsi n'icyo umwami Yesu atwigisha tubishyira ku ruhande. Ariko nanone indangagaciro zifite umumaro zagira icyo zimara abantu bakera mu mitekerereze yabo ya kera bashingiragaho, uyu munsi zatubyare umumaro. Ni byiza kubiha agaciro, nake tukaba twazigiraho tukazigira izacu. Wajyaga rero kwigishwa imyizerere ya gakondo, imisengere ya gakondo y'ubukamana ya kera, yagombaga kugaruka mu by'ukuri yarahindutse, yagombaga kugera ku rwego rushyitse ahindurirwa izina, ari umuntu ufite imbaraga. Abamubona babona ko atandukanye n'uko yari asanzwe, n'uko yari asanzwe bamuzi. Ubumwe rero bwahuzaga abigishwa bwabaga bukomeye cyane, nk'uko twabivuze, kuruta isano y'amaraso. Inyigisho bahabwaga igihe bigishwaga barazubahaga cyane, kandi koko zahinduraga imyitwarire yabo. Ikindi twavuga nuko ibyo bakoraga byo kwiyeza, gukaraba, kunyura mu mazi, guhabwa izina rishya, guca mu mashyamba y'inzitane kugira ngo bibamare ubwoba, ariko binababwire ngo nturi wenyine, ufatanyije n'abandi, ariko n'ibigukikije nabyo bifite umumaro mu mibereho yawe, byabaga ari ingenzi mu gihe bigishwaga. Bakoraga urugendo bashaka kurukora ku manywa cyangwa ninjoro, biterwaga n'igihe n'ahantu ko babaga babyumva, byabahaga isura nshya, ibimuranga bishya, abavandimwe bashya. Ubumwe rero bwabarangaga n'imigenzo bakoraga n'indangagaciro bahabwaga, bahabwaga ibintu birushaho kubagira abantu, bikabubakamo ubumuntu, bigatuma n'undi babona hirya no kubadafitanye isano y'imyizerere bashobora kumwubaha, nawe bakamukunda nk'umuntu. Kubakura mu bandi bakajya kubigishiriza ahihereye, bakabashyira hihariye, byatumaga bahabwa inyigisho zabo kandi bakazitaho. Ariko kandi nubwo ibyo tuvuze, hari aho byafashaga no mu Bukristo uyu munsi, aho Kristo bwagiye bushinga imizi, aho abantu bagiye bahinduka bakajya mu itorero, naho hagiye hakorwa ibikorwa nk'ibi ngibi byo gufata abantu bemeye Yesu, bemeye guhinduka, bakabashyira ahantu hihariye, nabo bakabigisha mu buryo bwihariye. Ibiro bye bigenda bituma abigishwa basobanukirwa neza ibyo biga, basobanukirwa neza icyo basabwa, bakabifata mu mitwe, bakabishyira mu mitima ariko no mu mico yabo. Kandi ntitwabura kuvuga ko hari ibyakorwaga nk'uko twabivuze bitajyanye n'ubutumwa bwiza. Twongeye tubigarukeho. Ibyo rero ntago dushobora kubyigana, ahubwo twavuga ngo bijye ku ruhande, kuko tubifate nk'ibintu byarangiye. Kavuga nk'ibitambo byatambwaga, uyu munsi abantu ntibakeneye gutamba. Umwami Yesu ni igitambo kizima, yitambye inshuro imwe kugira ngo aducungure, ntidukeneye gutamba ibindi bitambo by'inyamaswa
cyangwa by'amatungo hari ubwicanyi bwakorwaga birashoboka ko hari igihe abigishwa bashobora kwitwara nabi bakabahanisha ibihano biremereye cyane bishobora no kubabangamira bikabahamura cyangwa bikabahungabanya ibyo ngibyo ntabwo ari ntangaciro twakurikiza mu buzima bw'abakristo hari ko bayina abantu bashobora kuba bagera kure mu mitekerereze yabo muri uku kugenda binjira mu iyobokamana yabo bakabona abandi bantu batari mu iyobokamana yabo muri uko kwambaza abakurambere no kubandwa no guterekera bakabafata nk'abantu badafite agaciro wenda bakaba basuzugura birashoboka wenda ko hari abagera kuri urwo rwego icyo nacyo ntabwo ari cyo twatekereza mu Kristo n'abatizera n'abakita abapagani nabo bakeneye urukundo rwacu ikindi nanone cyabashobora kuba mututakurikiza uyu munsi no gushyira abantu mu rujijo mu byo babigisha mu byo basobanurira ariko hakagiraho bagera bagapfuka ntibashake ko hari ibyo abigishwa bamenya ngo umwigisha basobanurire by'ukuri hakaba ikintu kibaye nko kugira ibyo bapfukirana cyangwa babeshya badashaka ko umuntu amenya ibyo nabyo ntago twavuga ngo iyo ni inyigisho ikwiye mu itorero ni imigenzereze ikwiye cyane indangagaciro ikwiye ibyo nabyo abantu bakwiye kureba uburyo batera intambwe umwigishwa akabwizwa ukuri umwigishwa agahabwa ijambo ry'Imana mu buryo bwagutse bumufasha ariko n'igihe afite amatsiko agashira iyo byose rero byerekana ko ukuri kw'ibyaha byabagaho biri mu mutima w'umuntu n'ukuntu ibyo byahinduraga ubuzima bwe n'ubw'inzego ze n'imibereho ye birashoboka hari byagendaga neza ariko hari n'itaragendaga neza ari niyo mpamvu n'ubutumwa bwiza bwaje niyo mpamvu Yesu yaje kugira ngo ibyo abantu bakoraga mu buryo bwa gakondo tubone umwigisha usumba abandi bigisha abihindure atujyane mu nzira y'ukuri iboneye ibasha gusubiza ibyo bibazo imyizerere ya gakondo imitekerereze ya gakondo ukwigishwa kwa gakondo kutabasha gusubiza ni ngombwa rero gusobanukirwa uburyo bwakoreshwaga mu kwigisha kugira ngo dukuremo iby'ingenzi ibyadufasha kumva neza ubuzima bw'umwigishwa no kurwanya iby'ijambo ry'Imana ritubuza ikindi tugomba kumenya nuko umwigishwa ubuzima bwe bugomba guhora bukeye agomba guhora ari umuntu ufite ubushake bwo kwiyeza akaba ubuzima butandukanye nubwo yabagamo kera atarinjira kuri ishuri ryo kwigishwa abanyetoro nabo bagomba kubizirikana niba tuvuye hanze y'itorero tukinjira mu itorero rya Kristo ubuzima bugomba kuba buhindutse imibereho mu itorero nayo igomba kuba ihindutse ariko nanone ntibuza ko no mu itorero hama imyumvire hamo n'imigenzo byashyira mu buzima bw'umukristo mu kibazo hari imitekerereze y'abantu bavuga ngo uyu nguyu yayobye ngo uyu nguyu ibyo arimo kuvuga si byo inyigisho ziza zigahindura abantu kandi zishingiye rimwe na rimwe kuri Bibiliya ariko mu buryo bukocamye cyangwa bucuritse ibyo nacyo bishobora gutera ibikomere kubigereranya rero n'ibyatambutse bya gakondo ntago twavuga ko ibikorwa uyu munsi mu itorero ari shyashya ijana ku ijana nubwo umwigishwa wacu afite umurongo mwiza ariko abamukurikiye abamuvugira hari igihe twongeramo utundi tuntu bikaba byabangamira byanahungabanya na wa mwigishwa waje akurikiye Kristo bavandimwe iki gice twari turimo tureba ni igice kirebana n'ishusho y'umwigishwa mu bice bya muri Afrika by'umwihariko twibanze mu Rwanda ese isura y'umwigishwa mu Rwanda rwa kera mbere y'umwaduko w'ubukristo yari imeze ite twabonyemo ibintu bitandukanye ariko tubona ko imyizerere ya kera ukwambaza kwa kera nako kwabaga gufite imizi yo guhindura umuntu akagira ubuzima bushya kandi akarangwa no kubaha iyobokamana kwambaza abakurambere kuragiza byose Imana rurema kwarangwaga n'abamwigishije yari umurongo w'imitekerereze iriho ikindi twabonyemo gikomeye twongera gusubiramo wenda mu gusoza iyi ngingo nuko abantu bahaga agaciro iyi myizerere yabo bagaha agaciro by'umwigisha bigisha mbere yo kuza kwiga mbere yo kuza guhabwa umurongo bakiyeza kabonye ko hari abashobora kumara igihe rwose bakaraba
biyoza abanyura mu mazi abagira imiti bavuguta bakisiga kugira ngo bazagere imbere y'umwigishwa mu by'ukuri ari abantu biyejeje badafite ikintu kibanduje ariko kandi bambare n'imbaraga bambare imbaraga kuko umwigisha babaga bagiye kureba nawe agafite izindi mbaraga yambaye afite n'igihe yamaze yitegura twabonye ko kandi izindi ndangagaciro z'abarangaga zikomeye harimo urukundo harimo ubumwe bukomeye harimo ibanga rikomeye harimo kubahana no guha abandi agaciro ndetse bikarenga n'isano y'amaraso abantu bafitanye umuntu agakunda uwo bahuriye muri iyo nyigisho uwo bahuriye muri iyo yobokamana uwo bahuriye muri iyo myemerere yabo ya gakondo akamukunda akamwizera kurenza n'uwo bavukana ibyo nabyo biri mu ndangagaciro z'abarangaga ikindi twabonye mu gikomeye nuko bigaga kuba abantu bigaga guhinduka abantu b'inyangamugayo bigaga guhinduka abantu b'ingirakamaro bifite akamaro bwabo mu mibereho yabo mu miryango yabo muri rubanda ku murenge n'ahandi ariko bakabamo n'abantu badateye ikibazo aba bayobora abatware b'imirenge n'imisozi bakaba abantu mu by'ukuri b'intangarugero ibyo rero biri mu ndangagaciro twagiye tubona twavuze abakristo nabo abashaka kuba bigishwa ba Yesu Kristo bashobora kwigiraho bikaba n'inkingi twakubakiraho ubwigishwa nyakuri bwa Yesu Kristo nk'abanyarwanda nk'abanyafurika ikindi twarebye nuko nubwo bagiraga izo ndangagaciro nziza zikomeye byarashoboraga ko bashoboraga no gutana umurongo izo nyigisho bahabwa imyitwarire bagiriramo batabikurikirana neza bakaba bakora n'ibyaha rwose uyu munsi bibiri itemera ibyo byose rero bidakeye byazaga muri uwo muco hari uko umwigishwa yanashobora kwitwara bakamuhanisha ibihano bihambaye cyane bikamuhungabanya ibyo byose nibyo twagiye nabyo tuca karongo tukavuga ngo ibyo abantu ntibabyigiraho ahubwo babica intege kugira ngo nibyajya gusa nabyo byaba mu itorero rya Kristo nabyo abariyoboye abarishumbye abaribamo abigishwa bari kuri iryo shuri rya Yesu Kristo babyirinde babigabanye kugira ngo babashe kubaka itorero ry'Imana ridafite ikizinga nk'uko Pawulo abivuga ko Yesu ahora ryeza ni byiza rero ko abanyetoro bahora biyeza bahora bashaka kuba abigishwa bari mu murongo w'umwami wabo kugira ngo tubashe kugera ku ntego z'itorero ndagira ngo rero iki kigisho cy'uyu munsi tugisoreze ha ariko mbashimira kuba mwakurikiranye ikiganiro twagiranye nongera kubakangura babwira ngo ufite ikibazo ufite amatsiko twagiye tuvuga inshamake ku bijyanye n'imyizerere y'abanyarwanda ariko ntibivuze ko tutayizi neza turayizi nuko atereke tugambire kwinjiramo ijana ku ijana ariko ufiteho ikibazo wayibaza tukazagusobanura no mu biganiro bitaha tukarushaho kungurana ibitekerezo hari ikindi kandi wifuza ko twazaganira mu buryo bwimbitse wumva cyakuryohera muri iki kiganiro ku bijyanye no guhinduka umwigishwa nyawe turiteguye tuguhaye ikaze kuri CBN TV ushobora kwandika igitekerezo cyawe hepfo ahabigenewe ahanditse comments ushobora gushyiramo ikibazo cyawe tukazagusobanurira mu byigisho bitaha Imana iduhana umugisha.